Ngaho mbwira rero, mu Rwanda ni Burundi, nabe bafite abakobwa beza? Hano mu Rwanda, abakobwa baho bo reka, mu maso abakobwa b'i Burundi nibo beza. Hano mu Rwanda abakobwa baho ama taille sha bateye uko wagira ngo bariremye kabisa, yego. Burundi se bateye nka voka. Sha wagira ngo ni icupa ricuritse rya byeri, ariko BK nanone uyu munsi wa none ni umunsi wa kane, sinzi itariki. Maze iminsi rero hari umugabo umpamagara nantesha umutwe cyane, ti ayaka yaka yaka yaka, ati ndumva ngewe batwarakuranye bamume. Uyu munsi namuzanye rero. Wa mugabo, ibwire rero abagukurikirana, urinde, ukora iki? Urambajije ndinde, nkora iki? Ndi umukomediye. Ngo hehe? Ndi umukomediya wo mu Rwanda, sibyo? Noneho rero ni nkaba nitwa amazina yanjye y'ababyeyi cyangwa ya busitari urashaka? Yavuge yombi. Yombi. Ay'ababyeyi ni Ndayizeye Eric. Ehe, ay'ubusitani? Ay'ubusitari Manyanga BJ, okay. Ngaho rero tubwire, ninde wakugize umusitari? Wawe umusitari kuva ryari? Njyewe nabaye umusitari mbimazemo imyaka, amezi menshi, kuko nkiri i Burundi nakinana na ba Gasore, ba Kingazi. Kingazi murabazi? Ntabwo tubazi. Nibo twakinanaga. Ubwo rero ndavuga ati je reka nje mu Rwanda rwose, ngira nje mu Rwanda ndebe ko na kora ikiganiro kugira ngo ngerageze guhura na Yaka. Je Yaka ndashaka kumukuramo. Yes. Kandi uje kumukuramo mu Rwanda se? Nje kumukuramo mu Rwanda. Yatari n'iwacu i Burundi, mu Rwanda. Kubera iki se rero wagize icyo gitekerezo cyo kuvuga ngo uje gukuramo Yaka? Uramurusha? Urumva umushoboye? Bo kumushobora rega si ukurwana, ahubwo ni ukuzaganira, ni ukuzakora ibirenze ibyo akoraga. Aha ngaho tubwire rero, uje gukora iki kirenze ku cyo Yaka yakoraga? Hano nje gukora nk'umuntu uri sérieux, uzi ikimuzanye. Nzakina komedia zikundwe n'abantu benshi. Umaze igihe kingana gite mu Rwanda? Mu Rwanda ndahamaze umwaka. Umwaka uruzuye? Umwaka uruzuye. Wari usanzwe ukina filime? Nari nsanzwe se, sinabikubwiye, nari nsanzwe. He, ndavuga hano mu Rwanda. Hano mu Rwanda ntabwo ndatangira kuzikina, kuko urabizi aho nabaga. Wabaga hehe? Niberaga mu nkambi ya Mahama. Wakoraga iki se? Mu nkambi twajyaga ahantu gufata ibishyera Ibyo ni ibiki? n'ibinyamurobo, nako imisundo. Ibiki? Murayizi? Mukabikoresha iki? Imisera twabyoherezaga hanze, tukabona amafaranga, ubwo nkiberaho. None amafaranga yabonetse, ubu nje i Kigali, noneho nkora Mu akazi. Kinyarwanda usobanura ibyo bintu waravuze ngo ni ibiki? Ibishyera. Ibishyera ni bya bindi usanga byinyege, bifite uruntu rukomeye hejuru, bifite ikintu kimeze nk'inyama cy'igitigu, bikinjira indani mu cinjira indani mu kinogo. Aha. Mwarabiryaga se? Barabirya abanyamahanga, ariko twebwe ntabwo tubirya, twebwe twiriraga ibishyimbo. Mbwira rero, wafataga gute icyo gifyera? Igisero uragenda mu mazi ukagifata, kiba kirimo kiragenda, ugifashe kirinyegeza. Kirinyegeza indani, yego. Yego. None se ku munsi wafataga nka bingahe? Ku munsi twarafata nk'ibiro nka amasorori urayazi? Ndayazi. Ya masorori amwe bapimisha umuceri. Ari urayafata, urafata nka dutanu ukatujyana ukatubika. Imikarabanyi barayirya abashinwa. Rero iyo ukibonye hano muri Kigali uba mu butaki? Yo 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 yo, turiruka, yego cyane, turiruka kuko eva kuko nzi aho byankuye, byampaye amafaranga. Yes. Byaguhaye amafaranga ugejeje kuruta ayo ugiye kubona se muri komedi? Ubu nawe urabyumva, nawe ngiye nyine kuba nk'umuntu w'umusaza, ariko nyine ubu ngiye kugira nyine akarusho. Ngaho rero nk'umuntu waje tubwira turi umukomediye, twe ntabyo turabona n'ababireba. Okay. Gira akantu dukorera rero kerekana ko uri umukomedi. Hari ako ufite? Akantu, wenda nubwo waba untunguye, ariko nagerageza. Nase waje uzi ko uje kuririmba n'igihe wahereye umpamagara? None se ko wajya ukantungura, ndi mu nzu nari ndyamye, ndaje sinakarabye, none se urumva. Ariko kugira ngo nze niwantesheje umutwe ngo urashaka gukuraho yakumaze iminsi umuntu Ndabishaka cyane, ahubwo ngiye kujya hiti ubundi mukure ibintu bimere fresh. Ngaho rero nyereka rero ukuntu wamurusha Ukuntu namurusha? Nose urashaka murusha gute? Turimo turakina se? Wowe urashaka kuzajya gukina comedy? Nkine. Ariko Yaka yakugereranyije, ntabwo akina gusa comedy, na interview akoreramo comedy, niyo nshaka kunyereka. Ese nanjye nayikora da. Nagerageza wenda nubwo ntumbe nk'umunota umwe. Nabikora. Ngaho gakore k'umunota. Urashaka mbikore? Nk'umuntu w'umusaza. Ubundi si uri umusore? Ngaho kora k'umusaza. Nese se ubona ko nkoze ndureka ndi umusore? Ufite imyaka ingahe? Jewe? Mfite imyaka 20, hajya n'ingahe? Nako 25. Ufite umugore? Oya, ndi umusore. Muru Abanyarwanda rero uzabakina muri uru rurimi, ko mbona bizi Ikinyarwanda kandi uvuze Ikirundi gusa? Nje nta Kinyarwanda nzi, nzabakina mu Kirundi kandi bazavyumva. Yes, bazavyumva kuko ni ururimi rumwe, wenda nubwo hariho utuntu tumwe tumwe tugenda tudasa, ariko ni bimwe. Mbwira amagambo rero umaze kumenya mu Kinyarwanda. Amagambo maze kumenya mu Kinyarwanda, nko kuvuga gushaka, gushaka, ariko gushaka ikintu, apana gushaka kurongorana, kugira mariage ya gushaka. Twebwe mu Kirundi turabivuga kurondera. Yes, ariko rero nk'icyo narakimenye, naramenye guhaha, mu Kirundi turavuga gusuma, naramenye gutereta, mu Kirundi turavuga kuresha. Urumva rero hari utugambo nyene tugenda tudasa, ariko turagerageza nyene tukamenya ukuntu U Rwanda uraruzi neza? Ngira ibibazo nkubaza. Mo ndagerageza. Nkubaze? Yes. Harya ngo wari utuye? Nari ntuye Mahama. Ni mu yihe ntara? Intara ya Goma. Ni hano mu Rwanda se? Ndakeka nahajya ni Rubavu, oya. Ni Rubavu? Ni Rubavu, ndakeka ari Rubavu. Urakeka ari Rubavu? Yego, ariko nzi ni Mahama, nzi Mahama gusa. Ujya kuza muri Kigali rero waviriyemo he? Naviriyemo hari ahantu hari amabisi menshi bahita nimba ari Nyabugogo. Ni Nyabugogo. Ndakeka ari Nyabugogo, Nyabugogo. Uretse Ikirundi, ni uruhe rundi ruri muzi? Urundi rurimi, Igiswahili. Igifaransa ntabwo wakwiyaminiye? Igifaransa, ndagerageza. Ngaho ugira Igifaransa rero tubwire, ivuge mu Gifaransa. Nivuge mu Gifaransa? Je m'appelle Eric, yeah. Wenda ndavuze ivuge nyine, uvuge ibigwi mu Gifaransa, ureke kuvuga ngo "je m'appelle", vuga ibintu byinshi. Nivuge ibigwi mu Gifaransa? Rekera, iyo mbaza mu rundi rurimi ibyo ngibyo ntabwo nabishobora. Ngaho ivuge basi mu Giswahili. Mu Kiswahili. Mi naitwa Eric. Niseme nini sasa? Niseme nini? Umesema kulala nini wewe? Niseme nini? Niambie. Niseme nini? We vuga icyakuzanye nyine. Mi nimekuja hapa kufanya interview, watu wanione kama niko na mpano. Yes. Okay, ngatubwire rero, uzatangira gukina ryari izo comedy zawe? Nzazitangira, ndazitangira kuko tugiye kuzikina, ubundi zisohoke muzagenda muzireba. Yeah. Ugiye kujya ukinira rero kuyicana? Cano hajya bayita ngo iki? Cano barayitwa Bikayini. Vuga ngo ngaho vuga iri jambo "subscribe". Baravuga "subscribe". Oya, rivuge neza. Subscribe. Vuga ijambo "hypocrite". Hypocrite. Risivuge cyane. Hypocrite. Hypocrite. Ah, rivuge neza. Hypocrite. Ubwo se nibwo risobanuye ikirere? Hypocrite. Hypocrite. Oya, gupakurura mu Kirundi turavyumva ko ari wenda ko ari ugupakurura imizigo, ariko ntabwo mbizi neza, ariko wenda ntabwo nkeka ko ari ibyo, simbizi, yego. No gupakurura iki? Imizigo, simbizi rero. Ngaho mbwira rero, mu Rwanda n'i Burundi ni abahe bafite abakobwa beza? Hano mu Rwanda, abakobwa baho mbo reka, mu maso abakobwa b'i Burundi nibo beza. Hano mu Rwanda abakobwa baho amataye sha bateye uko wagira ngo bariremye kabisa, yego. Burundi se bateye nka voka? Sha wagira ngo ni icupa ricuritse rya byeri, ariko gusa ni beza mu maso. Ese ukunda akahe kabyeri hano mu Rwanda? Hano mu Rwanda nkihagera, nanone akabyeri bita Skol karananira, none ubu nsigaye ninywera Primus. I Burundi nta ibayo se? Skol, no, Skol ntayibayo, habayo ibi Primus, Mützig, n'izindi n'izindi. Ngaho rero ndashaka umvugira nk'amagambo ane mu Cyongereza uzi. Ane mu Cyongereza. Udahagarara nk'umunota umwe. Okay. Where are you going? I'm going home. Where are you coming? I am coming. Square. You go give me water. Point. Pardon? Point. Ndarangije. Ngo iki? Ntabwo wumvise? Ntabwo ntacyo- Umushinwa none mvuga Icyongereza neza. Aho utabyumvise. Ngabisubiremo. Mbisubiremo. Where are you going? I'm going home. Where are you coming? I'm coming school. You go give me what? Yes. Nasa simbikoze, niwabyumvise cyangwa nta Cyongereza uzi? Oya, ntacyo. Ntacyo uzi? Niyo mpamvu rero ntabyo uzi nyine. Nsubiramo iri jambo mu Kinyarwanda: serubyinira impyisi. Sende. Serubyinira impyisi. Serupyipyinira insifi. Serupyipyinira insifi. Icyo si avuga ni Ikinyarwanda. Ndi kugerageza. Serupyinyira insisi. Ngaho tubaze, numva gushaka kumbaza. Nanjye ndashaka kubibariza akantu kamwe. Unsubiriremo. Mwabaga mwantu bahababohe bahababohe n'ejo bazahababohera. Ngo iki? Mwabaga mwantu bahababohe bahababohe n'ejo bazahababohera. Mwabaga mwabaho namwe ejo bazahabohe. Umwe wese aba afite ikintu cye, urumva ntabwo wagishobora, ntabwo wapfa kugishobora. Icyo se ni Ikirundi? Ni Ikirundi ciza cyane. Warize muri? Njyewe naragerageje kwiga. Wagarukiye mu kangahe? Nagarukiye cinquième secondaire. Impano rero yo gukina comedy wayumvishemo ryari? Byakujemo ryari? Njyewe nayiyumvishemo nkifite imyaka mike cyane. Narasetse aho nabaga muri quartier, narasetsa ubyumve, abantu bakavuga ati: "Se wowe wazakinye comedy?" Ico gihe rero ntabwo byari bwajemwo cyane. Urana Abanyarwanda uzashobora kubasetsa wowe? Cyane rwose, ahubwo niwo muti ngiye gukora. Ngaho rero babwira aho bazagusanga, zisigaye durangize ikiganiro. Njyewe aho muzansanga uwunkeneye, ntuye Kimironko. Kimironko, ndumva ari aho ngaho.